iyo wanduje umuntu sida nkuko abivuga ni cyaha gihanwa igihe kinini cyane gihanwa n'amategeko ku buryo ntagombye kuba ndahanitegenza rero muri 2008 ukurikije uko nari meze niba arunzi nari gukuraho 35,000 byo guhonga umuyaga kuko bitarenze vuba ndajya kwipimisha umugaragaro kandi ubwo ni igihe uri kumwe na ribo bakari bo bagupimisha yes Alright, reka nongere gusuhuze cyane ubu tubana hano kuri Five Guys TV nkwifuriza ibihe byiza nkwifuriza amahirwe n'imigisha nk'uko mpora mbivuga murabizi byose bitangwa n'Uwiteka ibyo twigira byose rero reka nongere gusuhuze nkubwira ngo ikaze nanone Junior nagarutse murabizi nkubita mbangura kandi iyo ngiye sintinda ngaruka vuba vuba mbazaniye inkuru mwamukeneye barabashije kubashakira hirya no hino nongera kugira inama we muntu utari wakora subscribe akaniko kanya kugira ngo ube wakora subscribe kuri channel yacu kugira ngo buri kimwe cyose kikugirereho igihe kandi mu buryo bwizewe narababwiye twebwe dukora ibintu ku mugaragaro ku manywa y'ihangu ibintu tubikora live nta kintu twahimbye nta nicyo tubesha ndetse nta n'ikintu tujya tuvuga tutagifitiye gihamye tubazanira amakuru yizewe cyane Rero murabizi abakunzi ba Five Guys TV mu minsi ishize bice cyane nibwo twabahaye amakuru y'umukobwa wari waduhamagaye witwa Anita duhamagara hano kuri Five Guys TV aratubwira ati nabonye bya Frida usi arenganurwa ibyo ndimbati yamukoreye abishyira hagaragara abasha kubona ubutabera nanjye ni nkundwaneho umuntu umwe yarandenganyije agira atya arampohotera ananya nduza n'uburwayi iyo audio mwara yumvise umukobwa tuvugana nawe adusaba avuga ati uko byagenda kose ndi mu cyaro nta bushobozi mfite nta kintu mfite rwose nakora kugira ngo uyu muntu mukurikirane kandi nawe ni umustar ibyo bintu twarabivuze nuko tutahise tubabwira uwariwe kubera ko twagombaga kubanza kumenya neza si ibyo bintu umukobwa tubwiye nibyo cyangwa ari kubeshya guys narababwiye ntago njya mbaha inkuru z'igice cyangwa se nafitiye gihamya cyangwa se ntabanje gutohoza neza ko bwambiye nyiri kumukorera ayo mabara ndangije mfata telefone yanjye ndamuhamagara uwo muntu ndamubwira ntese ibintu uyu mukobwa arima kuvugaho nibyo sanga nyirabyo nyiri ubwite nawe abiziho sanga umukobwa yamugenzeho niwe nje mu byinshi no tuzi nka Ernest cyangwa se Samusure arambwira ati uwo mukobwa ndamwumva ariko simuzi ntanabonana nawe Samusure asobanura ibintu byinshi ambwira ko uwo mukobwa ni umuntu atanazi ni umuntu yumva bivugwa gutyo ni umuntu wamureze anatubwira ko ngo n'ikirego kiri muri ribu kiri gukurikiranwa aravuga ati mwitondere ibihuha by'abantu bababeshya hari abantu baba bakeneye wenda kuzamukira ku bandi hari abantu baba bakunda amatiku n'ibindi ariko njyewe Samusure ntabwo umukobwa muzi ndetse nta n'ikibazo mfitanye n'umuntu n'umwe Samusure ndamubwira nti duhure tubiganire haravuga ati si ngombwa amakuru nguhaye nayo ngayo kandi arizewe ndamubwira nti se Samusure bino bintu ni ibintu byo kujyamo ngo umuntu tumuhe ijambo agire ibyo avuga ku mugaragaro cyangwa bimeze bite aza no kumbwira ngo n'umuntu wakoze inkuru mbere ivuga kuri ibyo bintu naramuka asanze ari umwere azakurikirana uwo munyamakuru wakoze iyo nkuru mbere nashatse kuvuga hano ko yamwivugiye mwumva muri audio ya Samusure uwo munyamakuru bivuze ngo niba Samusure arimo aravuga ngo abanyamakuru mwitondere ibihuha umunyamakuru wakoze iyi nkuru nindamuka ntsinze nzamureka nzamushyikiriza ubutabera ibyo ni isebanya no konsepti mu ijambo rimwe Samusure urumva ko yemera ko yaranarezwe ikirego kiri gukurikiranwa narimo sasa mu nyumve neza guys ntago ari ugusebya Samusure cyangwa se kumwinjira mu buzima mbikoze kugira ngo nshyire ukuri ahagaragara mwana w'umukobwa yumve ibyo Samusure yavuze abajya bavuga utugambo ngo Samusure ngo nawe ngafite no Samusure yadusobanuye buri kimwe cyose arabeshyirwa n'umukobwa wamubeshye n'umukobwa witwa Anita Mujima cha Samusure yasobanuye ko ari kumugenda ariko ari ibintu byaho bidafite gahunda reka nkiriwe njya mu byinshi mwiyumvira Samusure uburyo yadusobanuriye kuri bino bintu kuko twanze gutunga kamera ndetse na mikoro za Five Guys TV umwana w'umukobwa tutaravugisha Samusure ngo Samusure abanze dusobanurire uko bimeze
jambo rimwe umukobwa yaratubwiye ati muze mumoreshe ikiganiro ibintu bishyira hagaragara twitwanga gukora ayo makosa tutaravugisha Samusure. Sasa Samusure ngibyo yasobanuye ko yanambiye ko atari nanjye munyamakuru wa mbere yarabituye ngo ari n'abandi benshi yagiye bibwira arangije anavuga ko ngo yagiye ngaterwa ubwoba n'abantu ngo samutera ubwoba nibande ko nta gese ndamuvugisha ko simuzi urumva nta munsi n'umwe ndamuvugisha hanyuma ikindi abo yabibwiye Vidi Frank ikiganiro yagisohoye icyo bari bagamije ni ukugira ngo babahamagarwe intuza bamutumye ibimenyetso ntarabibona ibyuko ndwaye SIDA n'ibiki si ushinzwe kubimenya inzego zizabireba bari hafi kumpamagara turavugana nawe yaratangiye ikirego ariko we yarareze n'ubundi nonese niba yarareze iki ndashaka ni iki ribo kiri gukurikirana ibyo ikurikirana nonese we ntumuzi ibyo bijyanye n'imihuri kuko ndi kukubwira ko nge yambwiye ko ubundi ameze nk'uwagurishijwe ngo yagurishijwe n'uwitwa Mimi ko atari ibintu bisaba kugurisha ngo nanyirabuje nyirabuje se ko se none ariko nange wenda nkwibarize urabwamubone nari reka se ndamubone nge n'ukuvugana nawe kuri telefone gusa uzahure muganire igitekerezo cye hanyuma ibindi byo humura nta birenze birimo kandi iyo ni nkuru imaze ukwezi wavi igi Franco n'ikindi nk'uko nta bintu byinshi nyine nanjye mbafite cyo kubivugaho kubera ko nta kuri kubirimo impamvu njyewe nk'ubwo mba noneho reka mbanze nanakubwire byumveho umuntu mukuru iyo wagize reka tuvugane iyo ufashe iyo wanduje umuntu SIDA nk'uko abivuga icyaha gihanwa igihe kinini cyane gihanwa n'amategeko ku buryo ntagombye kuba ndaha nitegenza rero wa mugana ukwezi kose kukaba gushize nibyo nkubwiye ukwezi kurashize urumva ibintu biraba bipfundikanyijwe ukuntu sinzi mu ijambo rimwe uyu mukobwa we nta nubwo umunsi ntabwo umunsi na gake mbese ko nabajije nyirabuja akambwira ati uwo muntu yankoreye muri 2008 dukina zirara zishya nyirabuje ariko we muraziranye mbese tutamenye ari twakoranaga muri 2008 ukurikije uko nari meze niba arunzi nari gukuraho 35,000 byo guhonga umuyaga 2008 wari utari isobanukirwa na byo nanjye ubwanjye kugira ngo nyabone nabaga nkoze nk'amezi ane cyangwa atatu wirirwa kuri tere ubwo ayo nari kuyakuraho so ubwo mwanzuro uhari ni uko turi bufate nk'ibintu by'ibihuha biraho cyangwa ariko n'ubundi ni igihuha iyo nkuru ukuyeho uretse nawe na Vidi Frank wayikoze bwa mbere natsindwa bagasanga nta SIDA afite nzamureka uzarega Frank nzamureka kubera ko babyita gusebya umuntu n'ubundi kumutesha agaciro ku bintu nko gusenya izina ry'umuntu urabanza ugashaka ibimenyetso bifatika wamenya ngo Samusure arwaye SIDA koko ukakira uwo muntu sibyo hanyuma usanze ntayifite bigenda bite ubwo nyine uba wagishyize icyo gihuha hanze bimukoraho aba yakoze ibintu bitari mu mwuga ntago ari urwenya ntibikirimo ibanga Vidi Frank nyuma yaho ngomba kumureka kuko bitarenze vuba ndajya kwipimisha ku mugaragaro kandi ubwo ni igihe uri kumwe na ribu bakariho bagupimisha yesi kuko ikirego kiriyo ntabwo ari ibintu biri aho ngaho hanze gutyo gusa ikirego kiri muri ribu bamutumye ibimenyetso nibyo atarajyana na ribu nayo irya intuza ribu nayo irya ruswa nayo iterwa ubwoba se oya ariko yanambwiye ko hari abantu bagiye no kumureba n'ubundi bamureba bamushakaho iki bari ibu kandi bari mu modoka ya ribu bajya kumubaza ibibazo nyine yego nonese sibyo ni ikirego nyine ni ukuvuga ngo iperereza ryatangiye gukorwa sibyo kandi iryo perereza riri gukorwa na ribu nta bindi bintu rero bindi byari bikeneye kuvugwa impamvu ni kukubwira niyo nuko njyewe mba nzi neza ko ibyo ndimo mvuga ari ukuri kandi ntabwo nakumva ngo ikibazo uze ko nta mugenzi ndiho simbizi ko ndafunze by'agateganyo ni uko bitaraguhama wenda bagiperereza nyine hari ibintu bibaho abantu bagashaka kugira ngo
Bari barakaza bakuramo. Nubundi. Koko kandi nyine. Biba. Ano kugira ngo atagusa. Ndumva rezo ntazo ubwo turaza kongera.